Urashishuka umunwa cyangwa ukomeze ujya mu irimbi, wa muzimu. Ariko se njye ndi umuzimu ku mafaranga yanjye? Njyewe ndi umuzimu ku mafaranga yanjye, ndi umuzimu ku mafaranga yanjye, ndi umuzimu ku mafaranga yanjye njyewe? Wanturumbutse we se, ubundi amafaranga nawe ndaguha Nyishyura. amafaranga. Kanda akanyenyeri unyishyure vuba vuba, kanda, gira vuba. Kandi ibere rya mwene wanyu z'umugabo zawe zikubona. Izo nkongwa iki? Si imifupa nyaguhenera umugina wawe, njye ndi imifupa, kumva? Njye naguha nyoko nkakwikuzaho nyoko, urumva? Uramereza turasa zanjye, nutazima ndaguhereza bene wanyu. Ibeshye se unkorewe, reka urandekaho agatuza nk'akinuma itaha kure. Urayampa, nibyo nayo wigira, urayampa. Habwa ubuhiri. Mpabwa ubuhiri njyewe? Mpabwa ubuhiri nande? Waretse kunkora, wa mugabo, waretse kunkoraho. Turasa zanjye zimpereze. Kunkora, wa mugabo, rekura. Ntiwaza umbwira, urumva? Ntundateho iyo minwa imeze nk'iy'imbeba yamushushwe, urumva? Turasa zanjye uhita uzishyira hano, mpita nikomereza, nta bindi dushaka kuvugana nawe. Urashishuka umunwa cyangwa ukomeze ujya mu irimbi, wa muzimu. Ariko se njye ndi umuzimu ku mafaranga yanjye? Njyewe ndi umuzimu ku mafaranga yanjye, ndi umuzimu ku mafaranga yanjye, ndi umuzimu ku mafaranga yanjye njyewe? Wanturumbutse we se, ubundi amafaranga nawe ndaguha Nyishyura. amafaranga. Kanda akanyenyeri unyishyure vuba vuba, kanda, gira vuba. Kandi ibere rya mwene wanyu. Nawe agakanda iyo mituna yawe. Ari kuba mu gishanga none se wabona atari mu gishanga? Ndaparika gute? Mfite stade se kagahenebera ubamo ngo? Jesus is Lord. Ngaho nyishyura. Abantu baba mu mikoke bishyuranye. We ntabwo unyishyura. Kabiri. Uranyishyura kabiri, wayampereye hehe? Jesus. Tugiye guhaguruka, nta mafaranga naguhaye. Kimbura ubura uyu mukobwa, njye ntunduke kumva, nta mafaranga yanjye. Wampirimbiri we, ntabwo naguhaye ibiceri 300, tugiye guhaguruka. Ariko menya ushaka kumpitwaho, naguha nyoko, urumva? Naguha nyoko njye. Jesus is Ntuntimishe. Lord. 300 yamenya igendere, kandi ntabwo nshaka no gutinda hano, gira vuba. Ubujura bwarakuru. Ubujura bw'iki se? Njye nakwiba 300 uruhuhe? Gusa gusa none usajya ngo ube 600 untwariye 300. I don't want peace. Mwishyure I kabiri want rero. problems muri rwose always. nta mafaranga, gira vuba. Ubonye. Nibonamo iki se wowe urimo miki? 300 muhaye ugiye guhaguruka, urumva ushaka ko nkongera andi? Wambeshe wese, unyongera 300 gute kandi wari kumpa 300 se nari nakugezaho undi? Mbobo we, sinagwambwiye ngo ni nyaguhebe. Njye ni imbobo ku mafaranga yanjye? Jesus. Nari nagutwaye ku mbaraga se? Capira hano da kugira ngo ubibone neza. Aho uze tubiburane, nta n'isoni. Wowe iki mwese uragira ngo wancika? Njyewe wancika gute se? Amafaranga yamereza ahubwo gira ngo Kumva ndi buguhaye andi mafaranga, ntayo ndi buguhe. God have mercy upon us. Mereza kurasa zanjye. Ibeshya ungoze zo njaba zawe zikubona. Izo nkongwa iki? Imifupa y'ihene. Ndi imifupa nyaguhenera umugina wawe? Njye ndi imifupa, kumva? Njye naguha nyoko nkakwikuzaho nyoko, urumva? Uramereza turasa zanjye, nutazima ndaguhereza bene wanyu. Ibeshya se unkorewe, reka urandekaho agatuza nk'akinuma itaha kure. Urayampa, nibyo nayo wigira, urayampa. Habwa ubuhiri. Ntabwo ubuhiri njyewe, ntabwo ubuhiri nande? Waretse kunkora, wa mugabo, waretse kunkoraho. Urasa zanjye zimpereze. Kunkora, wa mugabo we, ndekura abandi. Ntiwaza umbwira, urumva? Ntundateho iyo minwa imeze nk'iy'imbeba yamushushwe, urumva? Turasa zanjye uhita uzishyira hano, mpita nikomereza, nta bindi nshaka kuvugana nawe. Jesus is Lord. Urashishuka umunwa cyangwa ukomeze ujya mu irimbi, wa muzimu. Ariko se njye ndi umuzimu ku mafaranga yanjye? Njye ndi umuzimu ku mafaranga yanjye, ndi umuzimu ku mafaranga yanjye, ndi umuzimu ku mafaranga yanjye njyewe? Wanturumbutse we se, ubundi amafaranga nawe ndaguha Nyishyura. amafaranga. Kanda akanyenyeri unyishyure vuba vuba, kanda, gira vuba. Kandi ibere rya mwene wanyu. Nawe agakanda iyo mituna yawe. Jesus is Bava Lord. bashawe, reka uzane ubwo buteka. Kuzwa. Ariko urazana ibintu by'imikino ku Mwene mafaranga yanjye. wanyu, wampirimbiri we, njyewe nukomeza Mba nkubwire, urumva? Bakahambirwa wowe, waretse kunkubita. Naguhata amajigo, naguhata amajigo. Yewe, kuri murani. Aka kabwakazi k'agakobwa. Navuga yanditse. Uri kureba wowe buretse, ariko nk'ibitimbwa. Ufite amahane wowe, tuza twumvikane uretse gato. We nyangaragata, ntunyurire. Ubundi muri gupfa. Ntunyurire. Ikigabo nakishyuye tugiye guhaguruka. Yantwaye ku igare rye, ndamwishyura ibiceri 300 tugiye guhaguruka. Wandekura. Arangije. Rekura wa mbwebwe. Ariko Nekura nyine, rekura. Yanasinze. Umugabo wateze imbwa nk'iyi ngiyi ku igare. Urayamba. Apostle, we hear of this. Wagira ngo kirwaye no mu mutwe si bwo? Ninde urwara mu mutwe wa Wari mbwebwe? wateze umusazi. Nawe nde? Ntabwo Ninde urwaye mu mutwe? Iyi mbwa akazi nayitwaye ku igare ryanjye, urumva? Ngenda nyongera ubusa. Atari umukobwa wowe, umukobwa. Okay, nta kibazo. Usa gutyo wamwita imbwakazi we? Nta kibazo, okay, namutwaye ku igare, urumva neza, namutwaye ku igare. Irihe gare? Iri ngiri se ntabwo uri kubura nawe uhoraho? Aho ndebera igare nawe wakuwuke igare, kandi umukobwa mwiza n'ugiye ku igare ry'amafuta. Ry'amafoto se warayitwaye wowe? Warutwe. Okay, ngaho rero dore ibintu ukuntu tugiye kubigenza. Muzibe mwese twumvikane, mubwire ikintu muri gupfa. Kwanza turahera kuri wowe. Ubundi rero reka nkubwire, uno mugabo nagiye kumutega, ndangije muha ibiceri 300, ndamubwira ati ungeze hariya. Arangije tugeze hano ashaka ko mwongera andi mafaranga. Ubu se ndamwishyura andi mafaranga? Mwishyurwa 600, urugendo rugendwa 300. Ndi umugabo wa nyoko se? Jyewe ndi umugabo wa nyoko wantumbiwe? Jyewe uyu mushikazi namutwariye amafaranga 300, kumva, mukuye hariya ku gasima mugeza hano, kumva, ntayampereze nigendere, ubundi kubwejagura ibi. None wanyana y'imbwa ye, ko wumva umutware 300, 600 yaje maze? Umusigaye w'umurizo mubi. Ngewe amafaranga namutwariye 300, nta niyo ndi kumwishyuza. None se urazana 600 kwa nini namunagana? Kandi mbere yo kuntwara nakwishyuye, none urashaka ngo ngushyire ayandi? Mwishyure nde? Jyana, wanyishyuye, jyana, wanyishyuye jyana. Akantu gafite ububere wajyana imishumi bakuruza ntuza. Nyishyura. Nanyishyure ntabi, don't worry. Nawe ushaje. Nanyishyure. Wajya umenya ko ushaje ukajya Aka ni akaraya, nturi kubibona se? Watwaye inda. Wandaye wo mu Giporoso, ngenda nagushingamo igiti kugira ngo ubibone ko nyine nta mikino. Se wanzanye? Have, nawe wirengera. Mpereza turasa zanjye, gira vuba. Ako se? Nta yandi. Tuwasa ubundi njye nta nubwo ndi kumva ikibazo gihari, ngo turuwasa, ngo magana. Namwishyuye, arashaka ko mwishyura ayandi kandi njye namwishyuye. So niba wakwishyuye, wafashe igare ryawe ugacaho ugakomeza ukagenda. We vana iyo mitambiko hagati yanjye nawe nkwereke. Ariko se ntabwo mva hano, ntabwo wakwica umuntu ngiye nkari ngende. Mpereza amaturasa rero umutware. Ubundi turasa nizo muri gutyo, umuntu w'umugabo turasa? None se wowe uri umugore? Ukarinda gufata umukobwa ukaniga ngo hejuru y'ibiceri 300. Ahaha, attention avec moi. Viva, urumva? reka nyakwishyura. Nawe ziba ukaziwe bakuziba. Wambwa we. Wambwa we, imbwa ni wowe na so na nyoko. Ngira nimero yawe mwishyure. 078. 07. 8. Umva we, pemeka bushe, ureke kumitwa. Wahita nkakwishyura amafaranga yawe ukava hano. Tuzabakwishyura. Nawe tuze, nawe ufite Reka banyishyure, urikumva neza, reka banyishyure. Ese winyanikaho iyo myinyo? Nawe ufite imikaka imeze nk'iy'imbwa cyangwa amasuka ajya guhinga mu nkuko. Imyumbati aho hano hari izuba riri kuva wowe. I want problems always. Ongera umbwire nimero. 078. 108. 70 10. Harya ngo ni? Ni 300, ntago ari menshi. Mushyiraho n'irindi 100, ntacyo ngewe ndangije. Nakubwiye ko ndi gusabiriza se njyewe? Niwe bakora se? Ni njye bakora, aka Pick Production, ngumva ngo Super Batista, Mr Pedro. Ngaho rero amafaranga yawe nayaguhaye. Ariko ndatumuka, ndi umuyaga cyangwa ndi ivumbi wowe? God have mercy. Genda se nyine, va. Wowe atwara uwo muziha unsige ku iseta. Bamunze imodoka itaku. Mukina mukina mucyana. Umva rero, nakwishyuye, va hano. Nawe dore bari bakwishyuye, nyura hano. Manyoko mabere. Ngo warabya video, urukumva wowe urutoka akantu gafite urutwajya ngo waza guhamukeza ngaho agahambirwa. Kaka.